z'Uwiteka zizavuzwa mu ijuru, habaye urya munsi mwiza uhebuje. Abakijijwe bo mu isi bose bazamwitaba, abakoranyirize mu ijuru rye. Nubwo azanda z'Uwiteka zizavuzwa mu ijuru, habaye urya munsi mwiza uhebuje. Abakijijwe bo mu isi bose bazamwitaba, abakoranirize mu ijuru rye. Ubwo azahamagara amazina y'abe bose mu gitabo cy'ubugingo, nziko nzumva izina ryanjye nkitaba, nziko nzumva izina ryanjye nkitaba. Uwo munsi hazazuka abapfiriye muri we, bave mu bituro nk'umucunguzi. Bazahurira ijuru n'abazaba bariyo, zaba mpari nanjye sinzaburayo. Uwo munsi hazazurwa abapfiriye muri we, bave mu bituro nk'umucunguzi. Bazahurira ijuru n'abazaba bariho, zaba mpari nanjye sinzaburayo. Nubwo azahamagara amazina y'abe bose mu gitabo cy'ubugingo, nziko nzumva izina ryanjye nkitaba, nziko nzumva izina ryanjye nkitaba. Yesu databuja nzagukorera ntacogora, wiza ubuntu n'urukundo mfitiye, maze imirimo yo mu isi ajyampa ninyirangiza, aza mpamagara ngeze mu ijuru. Yesu databuja nzagukorera ntacogora, wiza ubuntu n'urukundo mfitiye, maze imirimo yo mu isi ajyampa ninyirangiza, aza mpamagara ngeze mu ijuru. Nubwo azahamagara amazina y'abe bose mu gitabo cy'ubugingo, nziko nzumva izina ryanjye nkitaba, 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 nziko nzumva izina ryanjye nkitaba. Amen, amen. Icyumweru cyiza bene data bakundwa, ndongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo, umwami n'umukiza wacu. Ni Francine mutaramanye nawe kuri uyu munsi. Ndagira ngo twongere dusangire ijambo ry'Imana. Nizere ko mwagize ibihe byiza, nizere ko muri amahoro, kuko nicyo mbifuriza. Ariko cyane cyane mbifuriza kwitegura guhura
n'umuremyi wanyu, guhura n'umwami wacu Yesu Kristo wadupfiriye akatubambirwa ku musaraba i Gologota. Uyu munsi rero turakomeje ntabwo ndi butinde cyane, ijambo Imana yanshyize ku mutima ni ijambo ry'Imana rivuga ngo duhungire muri Yesu Kristo, umujinya w'Uwiteka uzatera. Abantu benshi bazi ko nyine Imana ni Imana nziza, ni Imana y'urukundo, ni Imana igira y'amahoro, bayifata aho ngaho gusa, ariko muzarebe n'umubyeyi, umubyeyi aba ari mwiza akunda abana be, ariko hari n'urundi ruhande aba umubyeyi ufite igitsure. Uko nguko rero ni nako Imana yacu imeze. Imana yacu ni Imana y'urukundo, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone ubugingo buhoraho. Ariko hari na ya Mana, Imana yagiye yiyerekana mu buryo butatu. Kiriya gihe cy'isezerano rya kera, kumwe ubwoko bwayo bwayicumuragaho ako kanya, igahita imanura imbaraga zayo, igahita imanura uburakari bwayo, ikabahana. Imana yera, Imana ikiranuka, Imana itunganye. Noneho ku nshuro ya kabiri Imana yiyerekaniye mu mwana wayo Yesu Kristo ubuntu. Yakunze abari mu isi cyane, iduha umwana wayo kugira ngo adupfire. Ni agakiza, ni ubuntu, ntabwo ari imirimo, ntabwo ari amasengesho menshi twasenze, ahubwo twakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Noneho kuva Yesu asubiriye mu ijuru ku munsi wa Pantekote, yabwiye abigishwa bati nimugende, ntimuve mu murwa, mugende mutegereze umwuka wera, naza muzahabwa imbaraga, muzaba abagabo nyabagabo bo kumpamya. Umwuka wera rero Yesu Kristo yamutwoherereje kugira ngo atubere umufasha, atuyobore, atwigishe, aduhishurire, atwibutse, kandi noneho yemeze ab'isi iby'ibyaha byabo n'iby'amateka. Ubu rero turi ku ngoma y'umwuka wera, ntabwo nyuma ya Kristo turi ku ngoma y'umwuka wera, ariko twabonye ko ni Imana imwe, ni Imana imwe mu butatu bwera, Imana Data, Imana Mwana, Imana Mwuka wera, ariko n'ubundi ni Imana imwe, ariko yagiye yiyerekana mu bihe bitatu bitandukanye. Uyu munsi rero nk'uko nabivugaga, ibyahishuwe igice cya mbere umurongo wa mbere, ubwo Yohana yagiraga iyerekwa, yagiraga guhishurirwa, haravuga ngo ibyahishuwe na Yesu Kristo, ibyo Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiriye kuzabaho vuba, agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ye Yohana. Ibi byahishuwe, Yesu yatumye marayika we kugira ngo agende amenyeshe Yohana ibiriho, umurongo wa mbere, igice umurongo wa 9 uravuga ngo ibiriho, ibizabaho n'ibyenda kubaho, kandi kwari ukugira ngo Yohana agende abisobanurire itorero, kuko nyuma yaho igice cya kabiri n'icya gatatu muzi ko Imana yagiye imuhishurira iby'ayo matorero 7 yo muri Aziya. Noneho ikindi, igitabo cy'ibyahishuwe kitubwira ukuntu abantu banze kwakira agakiza, abantu
basuzuguye ijambo ry'agakiza, ubutumwa bwiza, batubwira ubuzima bazabaho nyuma y'uko Kristo atwaye itorero rye. Uyu mugoroba rero nibyo bintu tugiye kurebera hamwe, nibyo bintu tugiye gusangira. Iyo usomye ibyo bihe bizarangwa n'iki? Icya mbere, bizarangwa no kugaragara kwa Antikristo, kuyobora kwe, kuko Antikristo itorero nirimara kugenda azahita yinjira ategeke. Namara gutegeka azategeka imyaka 7, nayo igabanyijemo ibice bibiri. Hazabaho igihe cy'amahoro kizamara imyaka 3 n'igice, nyuma akureho ibitambo, ategeke ko bamuramya. Namara gutegeka ko bamuramya, Abayisiraheli bazasobanukirwa ukuri, bange kumuramya. Nibanga kumuramya rero, hazabaho indi myaka 3 ngo ikomeye cyane y'umubabaro. Abantu bakijijwe nabi, twabonye ko tugomba gukizwa neza tukamaramaza, abo Yesu Kristo azaza agasanga batiteguye, badafite imyambaro yera ikwiye ubukwe bw'umwana w'intama, abo ngabo bazasigara, bazababazwa rero na Antikristo. Iyo myaka rero niyo Yesu yavugaga muri Matayo 24 umurongo wa 21, avuga ngo hazabaho umubabaro ukomeye, ngo icyo gihe ngo iyo kitaza kugabanywaho, ngo nta muntu n'umwe ngo wari kuzarokoka. Imana rero idufashe, kuko kizaba ari igihe giteye ubwoba ku bazaba barasigaye bataragiye mu bukwe bw'umwana w'intama, umugeni wa Kristo. Abatesalonike ba mbere 5 umurongo wa 3 kugeza ku wa 5 haravuga ngo, ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro, ni amahoro, nta kibi kiriho. Aho ni kuri cya gihe nyine itorero rizaba ryazamutse, Antikristo ari we uyoboye, kuko nirizamuka hazabanza habeho ibintu by'akavuyo, ibintu bidogere. Antikristo aze ababeshyabeshye, ababwire ko nyine azanye amahoro, azanye umutekano. Ubwo nyine bazaba bamaze iyo myaka 3 n'igice, Antikristo yaraberetse ko ibintu ari amahoro, ari byiza. Ariko aha ngaha Abatesalonike batubwira ko ngo ubwo bazaba bavuga bati ni amahoro, nta kibi kiriho, nibwo kurimbuka kuzabatungura, nk'uko ibise bitungura umugore utwite, kandi ntibazabasha kubikira na hato. Ariko mwebweho bene data, ntimuri mu mwijima ngo uwo munsi ubatungure nk'umujura, kuko mwese muri abana b'umucyo n'abana b'amanywa. Ntitukiri ab'ijoro cyangwa ab'umwijima, Imana rero ishimwe. Ikindi, icyo gice nubwo umwanzi azayobora, ariko iyo myaka nirangira Imana izamukura ku butegetsi, izamuvanaho. Tubibona mu Byahishuwe 16:10, turaza kubireba neza birambuye. Ibyahishuwe aravuga ngo marayika wa 5 asuka urwabya rwe ku ntebe y'ubwami ya ya nyamaswa, ubwami bwayo bucura umwijima, kuribwa gutuma bahekenya indimi zabo, kandi kuribwa kwabo n'ibisebe byabo bituma batuka Imana nyir'ijuru, ntibihana imirimo yabo. Icyo ni ikindi kintu kizaranga itorero rimaze kugenda, ibintu bizasigara mu isi bibuza amahoro, bibabaza abantu bazaba batarizeye ubutumwa bwiza, bazaba batarakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo. N'aba bandi bakijijwe nabi batazaba barasanze biteguye. Tugomba kwitegura tukaba nka ba bakobwa 5 b'abanyabwenge. Yesu nasanga tumeze nka ba bandi b'abapfapfa, amatabaza yacu nta mavuta arimo,
azadusiga, tuzasigara turi gutotezwa na antikristo. Ikindi kizaranga ibyo bihe, nyuma yaho y'ibyo byose antikristo amaze gukurwa ku ntebe, hazabaho urubanza. Ibyo byose rero tugiye kubireba neza mu magambo arambuye, ariko iyo umuntu avuze ibyo ngibyo, iyo mibabaro izaba irimo ibice bitatu. Igice cya mbere ni ibimenyetso birindwi, ikindi ni impanda zirindwi, ikindi ni inzabya zirindwi cyangwa se ibyago birindwi bizatera isi. Ibyo byose rero tugiye kubireba mu magambo arambuye, mwumve, hanyuma niturangiza dufate ingamba, dufate umwanzuro wo kugira gute, wo guhungira muri Yesu Kristo, umujinya uzatera, kuko nta handi dushobora guhungira uwo mujinya, ni ukwihana ibyaha byacu tugakizwa neza, tugakizwa neza, twakira Yesu nk'umwami n'umukiza wacu. Reka tubanze turebe ibyo bimenyetso birindwi. Ibimenyetso birindwi bigizwe n'amafarashi ane. Ifarashi ya mbere ni ifarashi iteza indwara, iteza urupfu, iteza intambara, iteza inzara. Ifite ubutware kuri 1/4 cy'isi. Reka twumve ifarashi ya mbere. Ifarashi ya mbere ni ifarashi y'umweru ivuye mu ijuru. Indi ni ifarashi y'umutuku, izazana intambara ku isi. Ifarashi ya gatatu ni ifarashi y'umukara, izazana inzara. Ifarashi ya kane ni ifarashi y'igitare igajutse, nta muntu uzaba uyiriho, nta kintu ifite mu ntoki, izazana indwara n'ibyorezo. Hanyuma ikimenyetso cya gatanu, uzahorera ryari. Ikimenyetso cya gatanu kirangiye, aya mafarashi amaze gutambuka, ijambo ry'Imana mu byahishuwe hahita habaza ngo uzahorera ryari amaraso y'abera, abishwe bahora Imana, bahorwa Imana. Iyo ugeze aha ngaha turaza kubisobanura, ndacyari mu kubicagagura, ariko turabyumva neza kugira ngo dusobanukirwe, tufate ingamba zo guhunga uyu mujinya uzatera. Ikimenyetso cya gatandatu kiravuga ngo ibyago bizagwira isi, izuba rizahinduka umukara, ukwezi kuzahinduka amaraso, inyenyeri zizagwa ku isi, umutingito, ibirunga bizaruka, 1/3 kizashiraho. Ikimenyetso cya karindwi kigiye gufungurwa, ngo mu ijuru habayeho guceceka iminota 30, hanyuma hakurikiraho impanda. Reka rero twumve iby'ibi bimenyetso, ni mu byahishuwe igice cya gatandatu ku murongo wa mbere kugeza ku wa 17. Ibimenyetso bya mbere bitandatu bimenwa. Nuko mbona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso birindwi bifatanyije cya gitabo, numva kimwe muri bya bizima bine kivuga kiti, kivuga ijwi nk'iry'inkuba kiti, ngwino. Ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto, ahabwa ikamba, nuko agenda anesha, kandi ngo ahore anesha.
iyi farashi y'umweru rero ngo yari yicaweho umuntu afite umuheto ngo ahabwe ikamba, nuko agenda anesha kandi agenda ahora anesha. Iyi farashi y'umweru ni cya gihe nyine ubwoko bw'Imana buzaba bumaze kuva kujyana na Kristo. Antikristo nawe azaza, muzi ko ashaka kumera nka Yesu byanze bikunze. Nawe rero nk'uko mu byahishuwe twigeze kubibona ko Yesu Kristo nawe azaza ku ifarashi y'umweru, yambaye imyenda y'amaraso, afite inkota. Uyu nguyu we ngo yaje afite umuheto, ariko umuheto utarimo umwambi. Ni ukuvuga ko ya minsi ni ya minsi azaza akereka abantu ko baguwe neza, bagiye mu mahoro, ko badakwiye kwibaza ku byabaye, kuko itorero rizaba ryagiye hakaba akavuyo mu isi. Azaza rero aje kuri iyo farashi y'umweru afite umuheto, hanyuma yambaye ngo n'ikamba, ashaka kumera nyine nka Yesu Kristo. Buri gihe ni ibyo ngibyo ashaka. Nuko ubwo azatanga amahoro, ka gahenge nyine k'igihe gitoya, ya myaka 3 n'igice. Umurongo wa 2 akavuga ngo ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, kandi uyicayeho yari afite umuheto, ahabwa ikamba, nuko agenda anesha kandi ngo ahore anesha. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya kabiri, numva ikizima cya kabiri kivuga kiti ngwino. Nuko haza indi farashi itukura cyane, uyicayeho ahabwa gukura amahoro mu isi, ngo bicane, kandi ahabwa inkota ndende. Ka gahenge rero kamaze kurangira, hahise haza indi farashi, ngo ifarashi itukura, ngo bakura amahoro ku isi. Noneho biba akavuyo, biba intambara, abantu baricana, isi ibura amahoro. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya gatatu, numva ikizima cya gatatu kivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'umukara, kandi uyicayeho afite urugero rw'indatira mu ntoki ze. Numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rivuga kiti urugero rumwe rw'ingano rugurwe idenariyo imwe, n'ingero 3 za sayiri zigurwe idenariyo imwe, naho amavuta na vino ntugire icyo ubitwara. Aha ngaha ifarashi, ikimenyetso cya gatatu kimenwe, haje ifarashi y'umukara. Uwari uyiriho ngo yari afite urugero rw'indatira mu ntoki ze, yari afite umunzani. Twabonye ko iyi farashi y'umukara izateza inzara. Ni ukuvuga ko ibiribwa bizaba bike, kandi murabibona ko n'ubu inzara irahari. Ntabwo noneho inzara ikiri muri Afurika gusa, n'ibi bihugu by'i Burayi inzara irimo. Uragenda ukajya mu mangazini guhaha, ugasanga hari ahantu ibyo wajya gusangamo harimo ubusa. Inzara rero izaba hehe? Izaba ahantu hose. Ubu ngubu ibyo tubona ntabwo bizaba bikaze nk'icyo gihe. Twebwe turi mu bihe bitegura kuza kwa Antikristo, ariko Antikristo ntabwo araza, kuko umubuza ntabwo arakurwa mu isi. Umubuza ni twebwe, ni itorero ry'Imana. Aha ngaha rero inzara ngo izaba iteye ubwoba cyane, kandi buri wese azaba yirebaho. Na za mfashanyo bajya baha ibihugu bikennye ntazo, kuko nabo ntabyo bazaba bafite. Na bya bindi twanga ngo babiduha byarapfuye, byararengeje igihe, nabyo nta bizaba bihari. Iyo ni ifarashi y'umukara. Umurongo wa 6, numva hagati y'ibyo bizima bine igisa n'ijwi rivuga riti urugero rumwe n'ingano rugurwe idenariyo imwe, n'ingero 3 za sayiri zigurwe idenariyo imwe, naho amavuta na vino ntugire icyo ubitwara. Amavuta na vino
byo aha ngaha ubisobanura ubwo ngo bavugaga ko byo ntago bizahenda cyane, ahubwo ikintu kizaba gihenda cyane ni ingano, ni ibinyampeke. Umurongo wa karindwi, umwana w'intama amennye ikimenyetso cya kane, numva ijwi ry'ikizima cya kane kivuga kiti ngwino. Nuko ngiye kubona mbona ifarashi y'igitare igajutse, kandi uyicayeho yitwa Rupfu, kandi kuzimu aramukurikira, nuko ahabwa ubutware bwa kimwe cya kane cy'isi, ngo babicishe inkota n'inzara n'urupfu n'ibikoko byo mu isi. Murumva rero icyo ibyo bice bine, izo farashi enye zizaba zizazana bwa mbere izazana amahoro, nyuma izane intambara, nyuma izane inzara, nyuma izane urupfu ibiteza ku isi. Umurongo wa 9, umwana w'intama amennye ikimenyetso cya gatanu, mbona munsi y'igicaniro imyuka y'abishwe bahowe ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga, batakana ijwi rirenga bati ayi mwami wera w'ukuri, uzageza he kudaca amateka no kudahora abari mu isi, uhorere amaraso yacu. Ikimenyetso cya gatanu, icya gatandatu n'icya karindwi ni ibimenyetso byo guhora. Urumva umwami Yesu amaze kumena ikimenyetso cya gatanu, amajwi y'abera babandi bishwe bahowe Imana bahise bataka bati mwami uzageza ryari guhorera ubwoko bwawe, guhorera abapfuye bakuzira. Umurongo wa 11, umuntu wese muri bo ahabwa igishura cyera, babwirwa kumara n'ikindi gihe gito baruhuka, kugeza aho umubare w'imbata bagenzi babo na bene se bagiye kwicwa nkabo uzuzurira. Nuko mbona amennye ikimenyetso cya gatandatu, habaho igishyitsi cyinshi cyane, izuba ririrabura nk'ikigunira kiboheshejwe ubwoya, ukwezi kose guhinduka nk'amaraso. Aha ngaha bamennye ikimenyetso cya gatandatu, habayeho umwijima, ukwezi guhinduka amaraso, inyenyeri ngo zitura hasi, inyenyeri ziramanuka zigwa hasi. Nk'uko umutini iyo unyeganyejwe n'umuyaga mwinshi uragarika imbuto zawo zidafashije. Ijuru rikurwaho nk'uko bazinga igitabo cy'umuzingo, imisozi yose n'ibirwa byose bikurwa ahantu habyo. Abami bo mu isi n'abatware bakomeye n'abatware b'ingabo n'abatunzi n'ab'ububasha n'imbata zose n'ab'umudendezo bose bihisha mu mavumo no mu bitare byo ku misozi. Babwira imisozi n'ibitare bati nimutugweho, muduhishe mu maso y'iyicaye kuri iriya ntebe n'umujinya w'umwana w'intama. Nuko umunsi ukomeye w'umujinya wabo usohoye, kandi ninde ubasha guhagarara adatsinzwe. Ibyo ni ibimenyetso bitandatu, ariko twabonye ko ibimenyetso bine byasaga nk'aho biteguza abantu kugira ngo bongere bihane. Imana irimo iratanga indi chance ya kabiri kuri ba bakobwa b'abapfu, kuri ba bandi basanzwe mu bukwe batambaye imyambaro ikwiye y'ubukwe, noneho n'aba Bayisiraheli, kuko amateka y'umuntu n'Imana ashingiye kuri Isiraheli. Nta Isiraheli nta buhanuzi, nta Isiraheli nta mateka yacu n'Imana. Nuko Imana yabihisemo, nibo yahisemo, nibo rero tugomba kureberaho
gusohora k'ubuhanuzi kw'ibyanditswe, nta kundi ni uko Imana yabishatse, yabiteguye. Ubwo ikimenyetso cya kane, umwana w'intama amaze kukimena, ngo baruhutseho akanya gato. Navuze ko ibyo bihe bibabaje bizakurikira kuzamuka kw'itorero, harimo ibintu bitatu. Tumaze kubona ibimenyetso 7. Nababwiye ko harimo impanda 7. Reka twumve rero iby'impanda 7. Reka dusome ibyahishuwe igice cya 8 tugeze ku murongo wa 13. Ikimenyetso cya 7 kimenwa. Umwana w'intama amennye ikimenyetso cya 7, mu ijuru habaho ituze nk'igice cy'isaha. Abamarayika 7 bavuza impanda 7. Mbona abamarayika 7 bahora bahagarara imbere y'Imana bahabwa impanda 7. Haza marayika wundi uhagarara ku gicaniro afite icyotero cyacuzwe mu izahabu, ahabwa imibavu myinshi ngo ayongere ku masengesho y'abera bose, ayishyire mu gicaniro cy'izahabu kiri imbere ya ya ntebe. Umwotsi w'umubavu uva mu kuboko kwa marayika uzamukana imbere y'Imana n'amasengesho y'abera. Nuko marayika ajyana icyo cyotero, acyuzuza umuriro ku gicaniro, akijugunya munsi. Hakurikiraho amajwi avuga nk'inkuba zihinda n'imirabyo n'igishyitsi. Nuko ba bamarayika 7 bari bafite impanda 7 bitegura kuzivuza. Urumva ko ikimenyetso cya 7 cyabumbuwe, abamarayika 7 biteguye kugira gute? Kuvuza impanda 7. Uwa mbere avuza impanda, hakurikiraho urubura n'umuriro bivanze n'amaraso, bijugunywa mu isi. Nuko 1/3 cy'isi kirashya, 1/3 cy'ibiti nacyo kirashya, kandi ibyatsi bibisi byose birashya. Nuko marayika wa 2 avuza impanda, ikimeze nk'umusozi munini waka umuriro kijugunywa mu nyanja. 1/3 cy'inyanja gihinduka amaraso. 1/3 cy'ibyaremwe byo mu nyanja bifite ubugingo birapfa, kandi 1/3 cy'inkuge kirarimbuka. Marayika wa 3 avuza impanda, inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'urumuri, igwa kuri 1/3 cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Iyo nyenyeri yitwa muravumba. 1/3 cy'amazi gihinduka ampusito. Abantu benshi bicwa n'ayo mazi kuko yarasharirijwe. Marayika wa 4 avuza impanda, 1/3 cy'izuba na 1/3 cy'ukwezi na 1/3 cy'inyenyeri bikorwaho, kugira ngo 1/3 cyabyo kijime, amanywa atavira kuri 1/3 cyayo, nijoro nuko. Ndareba numva ikizu kiguruka kiringanije ijuru, kivuga n'ijwi rirenga kiti, ni ishyano, ni ishyano, ni ishyano rizabonwa n'abari ku isi kubw'ayandi majwi y'impanda. Iyo ni impanda ya mbere gusa. Ikizu kiti karabaye, abantu basigaye bazahura n'akaga kubw'izindi mpanda zigiye kuvuga. Reka rero twumve impanda ni iki. Kenshi impanda bazivuzaga, reka wenda tubanze dufate urugero mu Bami ba 2 igice cya 11 ku murongo wa 14 haravuga ngo, yitegereje abona umwami ahagaze ku nkingi nk'uko umuhango wabo wari uri, n'abatware n'abavuza amakondera
begereye umwami, n'abantu bose bo mu gihugu banezerewe bavuza amakondera, nuko Ataliya ashishimura imyambaro ye avuza induru ati ubugome ubugome. Akenshi bavuzaga impanda bagiye kwimika umwami, bavuzaga impanda ari akaruru k'intambara, urugero nko kiriya gihe cya Josuwe igihe bajyaga gutera Yeriko, reka tuhasome Yesuwa 6:4, kandi abatambyi 7 bazatwara amahembe 7 y'amapfizi y'intama imbere y'isanduku. Ku munsi wa karindwi muzazenguruka umudugudu 7, maze abatambyi bavuze ihembe. Igihe cy'intambara, igihe cyo kwimika umwami, cyangwa se igihe cyo kuvuga ubutumwa. N'uku nguku tuba tuvuga ubutumwa, tuba tuvuza ihembe. Amen. Kiriya kimenyetso cya mbere nanone tukibona mu Kuva, igihe umwami Farawo yari yinangiye, yanze ko ubwoko bw'Imana bugenda. Kuva 7 guhera ku murongo wa 19 haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati bwira Aroni uti jyana ubwoko jyana inkoni witwaje, urambure ukuboko kwawe hejuru y'amazi yo mu Egiputa, ku nzuzi zabo no ku migende yabo no ku bidendezi byabo, naho amazi aretse hose ahinduke amaraso, kandi mu gihugu cya Egiputa hose hari bube amaraso mu mivure y'ibiti no mu bibindi by'amabuye. Mose na Aroni babikora uko Uwiteka yabategetse, amanika iyo nkoni, akubita amazi y'uruzi mu maso ya Farawo no mu maso y'abagaragu be, amazi y'uruzi yose ahinduka amaraso. Amafi yo mu ruzi arapfa, uruzi ruranuka, Abanyegiputa ntibabasha kunywa ayo mazi yo muri urwo ruzi. Uwa mbere avuza impanda, hakurikiraho urubura n'umuriro bivanze n'amaraso, bijugunywa mu isi, nuko 1/3 cy'isi kirashya, 1/3 cy'ibiti nacyo kirashya, kandi ibyatsi bibisi byose birashya. Iyo ni impanda ya mbere. Icyari kigamijwe kuri iyo mpanda ya mbere, nabwo hagabanyijemo ibice nk'uko ibimenyetso 4 byabanje, n'impanda 4 za mbere n'ubundi ni uguteguriza Kristo, ni ugukomeza kwavertisa abantu kugira ngo bihane, kuko Imana yongeye gutanga iyindi chance n'ubwo itorero ryagiye, ariko abasigaye batariteguye, Imana yongeye kubaha amahirwe, ariko ntabwo azaba ari amahirwe nk'ayo twebwe twagize ubuntu, ahubwo bazatotezwa na Antikristo nibanga kumupfukamira, nibanga cya kimenyetso, ngo uwihangana akageza ku mperuka niwe uzakizwa. Niyo mpamvu rero gukizwa nonaha nibyo byiza, kuko abazakizwa icyo gihe bazahura n'ibi byose turi kubona bibabaje cyane, ngo ni umubabaro ukomeye, ni umubabaro utarigeze kubaho. Kuva 9:22 aravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati tunga ukuboko kwawe mu ijuru, urubura rugwe mu gihugu cya Egiputa cyose, ku bantu no ku matungo no ku nyamaswa no ku byatsi byo mu gasozi byose, no ku myaka no mu mirima yose y'igihugu cya Egiputa cyose. Hanyuma
icyago cya kabiri ni Ibyahishuwe 8, umurongo wa 8 n'uwa 9, haravuga ngo nuko marayika wa kabiri avuza impanda, ikimeze nk'umusozi munini waka umuriro kijugunywa mu nyanja, 1/3 cy'inyanja gihinduka amaraso, 1/3 cy'ibyaremwe byo mu nyanja ibifite ubugingo birapfa, kandi 1/3 cy'inkuge kirarimbuka. Aha ngaha icyo kintu cyikubise mu nyanja ngo cyateye umwuzure, amato arasenyuka, imisozi iratenguka, ibintu birakomera. Bizaba ari ibintu biteye ubwoba. Ubu twumva ngo imiyaga, tukumva ngo imvura, tukumva ngo imitingito, iby'icyo gihe byo ngo ni ibintu bitigeze kubaho. Ntabwo twigeze tubibona. Imana rero idufashe. Imana idufashe duhunge uwo mujinya, tuwuhungire muri Kristo Yesu, tukiri mu gihe cy'ubuntu, tukiri mu gihe cy'ubuntu, kuko igihe cy'ubuntu kizagera aho kirangire. Nikirangira niho ibi bimenyetso bizabumburwa, nikirangira nicyo gihe izi mpanda zizavuzwa, nikirangira nicyo gihe izi nzabya z'umujinya w'Imana zizasukwa mu isi. Imana rero idufashe, Umwuka Wera atugenderere, agenderere abataramenya Imana, kugira ngo ibi bihe bitazabasohoreraho. Impanda ya gatatu ni Ibyahishuwe kuva igice cya 8, duhere ku murongo wa 10. Marayika wa gatatu avuza impanda, inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'urumuri, igwa kuri 1/3 cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Iyo nyenyeri yitwa muravumba. 1/3 cy'amazi gihinduka ampusito. Abantu benshi bicwa n'ayo mazi kuko yari yasharirijwe. Aha ngaha nanone igihe Farawo yari yinangiye akarekura ubwoko bw'Imana, bamaze kwambuka bageze imbere, naho bahahuriye n'amazi arura, ariko Imana ibwira Mose iti shyiramo ingiga y'igiti, ashyiramo ingiga y'igiti, y'amazi arahumanuka, ntiarekera aho ngaho gusharira. Mu Kuva 15, kuva ku murongo wa 22 haravuga ngo Mose agendesha Abayisiraheli bakomeza urugendo, bava ku nyanja itukura bajya mu butayu bw'Ishuri, bagenda iminsi 3 mu butayu babura amazi. Bageze i Mara ntibabasha kunywa amazi y'i Mara kuko yaruraga, nicyo cyatumye hitwa Mara. Hanyuma abantu bitotombera Mose bati turanywa iki? Atakira Uwiteka amwereka igiti akijugunya mu mazi, amazi arahumanuka, noneho ubwoko bw'Imana bubona amazi yo kunywa. Impanda ya 4 ivuzwa. Marayika wa 4 avuza impanda, 1/3 cy'izuba na 1/3 cy'ukwezi na 1/3 cy'inyenyeri bikorwaho, kugira ngo 1/3 cyabyo kijime, amanywa atavira kuri 1/3 cyayo nijoro nuko. Ndareba numva ikizu kiguruka kiringanije ijuru, kivuga ijwi rirenga kiti ni ishyano, ni ishyano rizabonwa n'abari mu isi kubw'ayandi majwi y'impanda z'abamarayika batatu zigiye kuza. Izi mpanda enye na bya bimenyetso 4 kwari ukugira ngo n'ubundi abagifite agatima bihane, ariko kubera ukuntu umwana w'umuntu afite umutima unangiye, ntago ngo bigeze bihana, barakomezaga bagakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, barakomezaga bagakora ibyo bishakiye. Reka rero twumve iby'izo impanda zikurikiyeho. Impanda enye za mbere ni izo kuburira abantu ngo bihane,
kuko Imana ntiyahana umwana w'umuntu itabanje kumuburira. N'ubu turakomeza tukavuga kugeza igihe Yesu azagarukira gutwara itorero, ariko nanaza agatwara itorero, abazasanga batiteguye bagasigara, bazongera bahabwe andi mahirwe yo kwihana, uretse ko bizaba bikomeye. Bizaba biri ibihe bikomeye kugira ngo uzabashe kwihana icyo gihe, nimba utarabishoboye kubw'ubuntu, bizaba bikomeye. Ibyiza ni uko twihana ubu ngubu kandi tukitegura, Yesu yazaza agasanga twambaye imyambaro yera, imyambaro y'umugeni, witeguye gusanganira umukwe. Haleluya! Impanda ya gatanu. Impanda ya gatanu ari ryo shyano rya mbere. Marayika wa gatanu avuza impanda, mbona inyenyeri iguye mu isi ivuye mu ijuru, ihabwa urufunguzo rwo gufungura urwobo rw'ikuzimu. Ifungura urwobo rw'ikuzimu ruvamo umwotsi ucumba nk'uw'itanura rinini. Izuba n'ikirere byijimishwa n'umwotsi wo muri urwo rwobo. Mu mwotsi havamo inzige zijya mu isi, zihabwa ubushobozi bwo gukora ibyo sikorupiyo zo mu isi zibasha gukora. Urumva ubundi abo bamarayika batsinzwe, cya kimwe cya gatatu cyamanukanye na Satani, ngo abakomeye cyane, abagome ubu baraziritse, barafunzwe. Ariko noneho aha ngaha ngo Imana izatanga urufunguzo, noneho bagende babafungurire bahabwe gukora. Bazaba ngo n'impamvu babaziritse nyine nuko ngo ari abantu ari abadayimoni bafite ubugome buteye ubwoba. Icyo gihe rero ngo bazabarekura, baze kubabaza abantu bari mu isi, binangiye banze kwihana na hakiri kare. Abo bamarayika tubabona no muri Petero wa kabiri, igice cya kabiri, reka duhere ku murongo wa 4, ngo kuko ubwo Imana itababariye abamarayika bakoze icyaha, ahubwo ikabajugunya mu mworera, ikababohesha iminyururu y'umwijima ngo barindirwe gucirwaho iteka. Kandi ubwo itababariye isi ya kera, ahubwo ikarokorana Nowa umubwiriza wo gukiranuka n'abandi 7 gusa, ubwo yatezaga isi y'abatubaha Imana umwuzure, kandi ubwo yaciriyeho iteka imidugudu y'i Sodomu n'i Gomora, iyitwitse ikayigira ivu, ikayishyiraho kuba akabarore k'abazagenda batubaha Imana, ikarokora Loti umukiranutsi. Aho nashakaga kugira, ubushatse wabikomeza, ariko aho nashakaga kugera bari kutwereka nyine abo bamarayika Imana itababariye, ahubwo ikabafungira hahandi ikuzimu. Ni na ba bandi twabonye muri ndumva ari Luka, bamwe babwiraga Yesu ngo ntabohereze ikuzimu kuko igihe cyabo ntabwo kiragera. Murumva rero ikibategereje abo bayobya ubwoko bw'Imana. Muri Luka igice cya 8 umurongo wa 31. Imana rero yabahaye kubohorwa kugira ngo baze kubabaza abatuye muri iyo si. Nanone mu Byahishuwe 12 itubwira ibyabo bamarayika, ngo umurizo wacyo ukurura 1/3 cy'inyenyeri zo ku ijuru, uzijugunya ku isi. Icyo kiyoka gihagarara imbere y'uwo mugore waramukwaga kugira ngo namara kubyara gihere ko kirye wa mwana we. Urumva ko amaze kwirukanwa mu isi, yirukananwe na 1/3 cy'abamarayika, bahita bahinduka nyine abadayimoni. Ishusho y'izo nzige. Ibyahishuwe 9 duhere ku murongo wa 7. Ishusho y'izo nzige yasaga n'iy'amafarashi yiteguriwe intambara. Ku mitwe yazo zari zifite ibisa n'amakamba asa n'izahabu. Mu maso hazo hasa n'ah'abantu. Kandi zari zifite ubwoya busa n'umusatsi w'abagore. Amenyo yazo yasaga n'ay'intare.
Izo nzige murumva zifite amenyo nk'ay'intare, zisa nk'abantu, zifite imisatsi nk'iy'abagore, ni ibintu biteye ubwoba, mujya mubibona hari ibintu mu mafilime bita ngo ni ibivejuru, bijya gusa nk'ibyo ngibyo, ni nabyo Satani akoresha mu mafilime akenshi kugira ngo ategure esprit zacu, agenda akoresha ibyo bintu azakoresha icyo gihe kugira ngo abantu batangire babimenyere, ariko mube maso, ibintu mureba, ibintu mwumva bigira icyo bihindura ku mibereho yacu. Abantu bareba ibifilime bibi, bareba ibiki, ibyo bintu, izo myuka mibi igenda ibinjiramo. Ibyo bivejuru rero bijya gusa n'ibi ngibi bari kudushushanyiriza aha ngaha mu byahishuwe. Ngo bifite byari bifite ishusho imeze nk'iy'amafarashi yiteguriwe intambara, noneho ku mutwe wazo bikaba byambaye amakamba asa n'izahabu, noneho mu maso habo hameze nk'amaso y'abantu, imisatsi imeze nk'imisatsi y'abagore, iminwa imeze nk'iminwa, amenyo ni nk'amenyo y'intare. Mwumve ukuntu icyo gisimba giteye ubwoba, gisa n'umuntu, ni ifarashi, ni inzige zimeze gutyo, ariko nyine ngo zifite ubugome, imirizo yayo ifite ubumara nk'ubwa sikorupiyo. Imana rero idutabare. Kandi zari zifite ubwoya busa n'umusatsi w'abagore, amenyo yazo yasaga n'ay'intare, zari zifite n'ibikingira ibituza bisa n'ibyuma, guhinda kw'amababa yazo kwari kumeze nko guhinda kw'amagare akururwa n'amafarashi menshi yirukanka ajya mu ntambara, kandi zari zifite imirizo nk'iya sikorupiyo, zifite n'imbori ku mirizo yazo, zihabwa kubabaza abantu amezi 5. Izo nzige zifite ubwo bukana bumeze gutyo, ziteguriye intambara, zifite ubugome bumeze gutyo, Imana yazihaye uburenganzira bwo kubabaza abantu amezi 5. Zari zifite umwami wazo ari we marayika w'ikuzimu, mu ruheburayo yitwa Abadoni, naho mu rugiriki yitwa Apoliwoni. Mukunda kubyumva, cya gitabo cy'umugenzi ndumva iryo zina ririmo. Ishyano rya mbere rirashize, dore ayandi mahano abiri araje. Abo badayimoni bafite ishusho y'umugabo, umugore, igituza cy'icyuma, umurizo wa sikorupiyo, amenyo y'intare. Iyo baguruka bakora urusaku runini cyane. Noneho ku murongo wa 3 n'uwa 4 byahishuwe, mu mwotsi havamo inzige nyinshi, byahishuwe 9, duhere ku murongo wa 3. Mu mwotsi havamo inzige zijya mu isi, zihabwa ubushobozi bwo gukora ibyo sikorupiyo zo mu isi zibasha gukora, ariko zitegeka kutagira icyo zitwara ibyatsi byo mu isi, cyangwa ikintu cyose kibisi, cyangwa igiti cyose, keretse abantu badafite ikimenyetso cy'Imana mu ruhanga rwabo. Twabonye ko igihe nyine antikristo azatangira gutegeka ko abantu bamuramya, ni nabwo bazatangira gushyira ikimenyetso ku bantu. Abazanga rero icyo kimenyetso, umwuka w'Imana azabashyiraho ikimenyetso cye, ariko abazemera icyo kimenyetso, izi nzige zizabababaza imyaka 5, ngo zirakubabaza ku buryo ushaka n'urupfu ukarubura, washaka no gupfa urupfu rukakubwira ruti reka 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 nanjye nabuze aho mpungira. Murumva rero bizaba bibabaje cyane. Zihabwa kutabica keretse kubababaza amezi 5, kandi kubababaza kwazo gusa no kubababaza kwa sikorupiyo iyo iriye umuntu. Izo nzige icyo zicisha abantu ni wa murizo,
ni wa murizo umeze ufite ubumara bwa sikorupiyo. Indwara rero byabatezaga bagiraga ubushye, bagahumeka nabi, bakagira les crampes imbwa, hanyuma bagacika intege, byageraho bakifuza gupfa bakabibura, kugeza igihe ariya mezi 5 Imana yari yabahaye arangiriye. Muri iyo minsi byahishuwe 9, muri iyo minsi abantu bazashaka urupfu, ariko ntibazarubona na hato. Bazifuza gupfa ariko urupfu ruzabahunga. Ishusho y'izo nzige yasaga n'iy'amafarashi yiteguriwe intambara ku mitwe yazo. Yari ifite ibisa ni bimwe maze kubabwira hejuru. Ibi no ku gihe cya Farawo ibisa nabyo byarabaye. Iyo usomye Kuva igice cya 10, reka duhere ku murongo wa 12, haravuga ngo Uwiteka abwira Mose ati rambura ukuboko kwawe hejuru y'igihugu cya Egiputa, kuzane inzige zize mu gihugu cya Egiputa zirya ibyatsi byose n'imyaka yose byo mu gihugu, ibyo rwa rubura rwasize byose. Mose arambura inkoni ye hejuru y'igihugu cya Egiputa. Uwiteka azanira icyo gihugu umuyaga uvuye iburasirazuba, wiriza umunsi ukesha ijoro. Bukeye uwo muyaga uvuye iburasirazuba uzana inzige, zikwira mu gihugu cya Egiputa cyose, zigwa mu ngabano zaho zose. Zari icyago gikomeye cyane, uhereye kera kose ntihigeze kubaho inzige nk'izo, ntizizongera no kubaho. Zizimagiza ubutaka bwo mu gihugu cyose, zizimagiza ubutaka mu gihugu cyose. Igihugu kibamo umwijima, zirya ibyatsi byose n'imyaka yose byo mu gihugu, n'imbuto z'ibiti zose rwa rubura rwasize. Mu gihugu cya Egiputa cyose ntihasigara ikintu na kimwe kibisi, naho cyaba igiti cyangwa ibyatsi cyangwa imyaka. Twabibonye abazanga gupfukamira Antikristo, Imana izabarinda iki cyago, ariko ntabwo bizaba byoroshye kuko igihe cy'ubuntu kizaba cyararangiye. Umugeni n'umukwe bibereye mu munsi mukuru, ni wowe wenyine uzajya uvuga uti nakijijwe nabi, umukwe yasanze ntiteguye, cyangwa se sinigeze numva ubutumwa bwiza ngo nakire agakiza. Nuko bizaba ari ibihe bikomeye, ariko uzemera kubabazwa akanga icyo kimenyetso cya Antikristo, Imana izamurinda izi nzige zimeze gutya. Bandi banze n'Abatesaloniki barabivuga 2:10 ngo n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Ntago bemeye gukunda ukuri ngo bakizwe, niyo mpamvu bazagira iyi mibabaro myinshi, ariko turacyafite amahirwe yo gukizwa. Uracyafite amahirwe yo gukizwa kuko ubuntu bw'Imana buracyahari. Ibyahishuwe 9 ku murongo wa 13 dukomeze. Marayika wa 6 avuza impanda, numva ijwi riva ku mahembe 4 y'igicaniro cy'izahabu kiri imbere y'Imana, ribwira marayika wa 6 ufite impanda riti bohora abamarayika 4 baboheye ku ruzi runini Ufurate. Nuko abo bamarayika 4 bari biteguriwe iyo saha n'uwo munsi n'uko kwezi n'uwo mwaka, babohorerwa kugira ngo bice 1/3 cy'abantu. Aba nabo babohewe kuri uru ruzi rwa Ufurate, nabo ni abamarayika b'abagome cyane. Nabo rero ni abadayimoni, ntabwo ari abamarayika, ni abagome cyane. Bo babohorewe nanone, nabo babohorewe kwica abantu. Ibya mbere biriya byo kugira kenshi byibandaga ku bidukikije ku isi n'ibiyiriho,
ariko ibi bihano, ibi byago byibasira inyokomuntu, byibasira abantu. Umubare w'ingabo z'abarwanira ku mafarashi wari uduhumbagiza 200. Umubare wabo narawumvise, kandi nerekwa iby'amafarashi n'abari bayicayeho, bari bambaye ibyuma bikingira ibituza bisa n'umuriro na huwakinto n'amazuku. Imitwe y'ayo mafarashi yasaga n'iy'intare, mu kanwa kayo havagamo umuriro n'umwotsi n'amazuku. 1/3 cy'abantu cyicwa n'ibyo byago uko ari bitatu, ariko ari byo muriro n'umwotsi n'amazuku. Iyo myuka mibi yari ifite umuriro, yari ifite umwotsi, yari ifite n'amazuku, nibyo byicaga abantu, bicwaga n'umuriro, barashyaga. Nuko akanwa kayo n'imirizo yabyo byayabashishaga kurwana, kuko imirizo yayo isa n'incira ifite imitwe, kandi niyo iryanisha. Munyumvire, hari za sikorupiyo zivuye ikuzimu, hari n'aba ngaba bari bazirikiye Ufurate, bo ngo bari bafite ubumara nk'ubw'incira. Mu kanwa kabo hasohokamo umuriro, hasohokamo umwotsi, hasohokamo amazuku. Mumbwire. Nyamara abantu basigaye batishwe n'ibyo byago ntibarakihana imirimo y'intoki zabo, ngo bareke gusenga abadayimoni n'ibishushanyo byacuzwe mu izahabu no mu ifeza no mu miringa n'ibyaremwe mu mabuye no mu biti bitabasha kureba cyangwa kumva cyangwa kugenda, habe ngo bihane ubwicanyi bwabo cyangwa uburozi bwabo. Murumva umutima w'umwana w'umuntu uranangiye. N'iki gihe cy'ubuntu, murebe kovide ejo bundi, twese badushyize mu nzu, ariko ubu twibagiwe ko n'iyo kovide yabayeho, ahubwo abantu barushijeho gushayisha, barushijeho kuba babi. N'aha ngaha rero ni uko Imana yabatezaga ibyago, uko Imana yabohererezaga abababurira, ahubwo bagendaga ngo barushaho kuba babi, ntibihane. Imana idufashe, iturinde uyu mujinya uzatera w'Uwiteka. Ibyahishuwe 11 kuva kuri 1 kugeza ku 9. Ubwo nyuma yaho y'ibi byose, Imana yaboherereje abahamya 2. Reka naho tubisome twumve. Iby'abahamya 2, bampa urubingo rusa n'inkoni bati, haguruka ugere urusengero rw'Imana n'igicaniro n'abasengeramo, ariko urugo rw'urusengero urureke, nturugerere, kuko rwahawe abanyamahanga, kandi umudugudu wera bazamara amezi 42 bawukandagira. Abahamya banjye 2 nzabaha guhanura, bahanure iminsi 1246 bambaye ibigunira. Abo bahamya nibo biti bya elayo 2 n'ibitereko by'amatabaza 2 bihagarara imbere y'umwami w'isi. Kandi iyo umuntu ashatse kubagirira nabi, umuriro ubava mu kanwa ukotsa abanzi babo, kandi nihagira umuntu ushaka kubagirira nabi, uko niko akwiriye kwicwa. Abo bahamya 2, abasobanura bavuga ko ari Eliya na Mose. Bazongera bagaruke nanone, bongere babwirize ubutumwa bwiza b'abantu, babandi batari biteguye gusanganira umukwe n'ubwoko bw'Imana bw'Abayisiraheli. Ubu Imana yarongeye irabahamagara, irabakoranya, ibakoranyiriza mu gihugu cyabo, kuko bo Mesiya baramwanze. Niyo mpamvu nyuma ya Yesu hagiye haza abandi bitwa ba Yesu benshi, ariko batari Yesu w'ukuri. Abo bantu rero nta muntu ushobora kubagirira nabi. Niyo ubagiriye nabi, ngo mu kanwa kabo havamo umuriro, havamo ijambo ry'Imana rityaye ry'umuriro, rigahita ribica. Na Yesu nta kindi azaneshesha Antikristo, azamwicisha amagambo yo mu kanwa ke. Bafite ubushobozi bwo gukinga ijuru ngo imvura itagwa,
mu minsi yo guhanura kwabo, kandi bafite ubushobozi bwo guhindura amazi amaraso no guteza isi ibyago byose uko bashatse. Kandi nibarangiza guhamya kwabo, inyamaswa izazamuka ivuye ikuzimu irwane nabo ibaneshe ibice. Intumbi zabo zizarambarara mu nzira nyabagendwa yo mu mudugudu munini ari wo witwa Isodomu no muri Egiputa mu mvugo y'umwuka, ari naho umwami wabo yabambwe. Abo bantu rero nibamara gusohoza ubutumwa Imana yabahaye, aho biciye Yesu hariya i Gologota, nabo niho bazapfira. Nuko abo mu moko n'imiryango n'indimi z'amahanga bazamara iminsi 3 n'igice bareba intumbi zabo, ntibazazikundira guhambwa mu mva. Abari mu isi bazishima hejuru, bazikina ku mubyimba, banezerwe, bohererezanya impano, kuko abo bahanuzi bombi bababazaga bakiri mu isi. Iyo minsi 3 n'igice ishize, umwuka w'ubugingo uva ku Mana winjira muri bo, baherako barahaguruka. Ubwoba bwinshi butera ababibonye. Bumva ijwi rirenga rivugira mu ijuru ribabwira riti, nimuzamuke muze hano. Nuko bazamukira mu gicu bajya mu ijuru, abanzi babo babireba. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, 1/10 cya wa mudugudu kiragwa. Icyo gishyitsi cyica abantu 7,000, abasigaye baterwa ubwoba bahimbaza Imana nyir'ijuru. Ishyano rya kabiri rirashize, dore irya gatatu riraje. Iyo ni impanda ya nyuma, ariyo ya 7. Ba bandi bamaze gutanga abagabo, barapfuye, intumbi zabo zimaze aho kuri uwo musozi, ariko Imana irongera ibasubizamo ubugingo, barazamuka bajya mu ijuru. Nyuma rero ibyo byose birangiye, nibwo impanda ya 7 yavuze. Mbere yuko impanda ya 7 ivuzwa, Imana yohereje nyine abahanuzi aho ngaho. Nyuma yaho, nyuma bamaze kugenda, ngo hazabaho imibabaro ngo itarigeze kubaho. Matayo 24:21, ngo kuko muri iyo minsi hazabaho umubabaro mwinshi utigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza none, kandi ntuzongera kubaho. Reka twumve nyuma y'izo mpanda 6 uko byagenze, na nyuma y'abo bahamya 2 uko byagenze ku mpanda ya 7. Impanda ya 7, marayika wa 7 avuza impanda, mu ijuru havuga amajwi arenga, ngo ubwami bw'isi bubaye ubw'umwami wacu n'ubwa Kristo we, kandi azahora ku ngoma iteka ryose. Ba bakuru 24 bicara ku ntebe zabo imbere y'Imana, bikubita hasi bubamye, baramya Imana bati, turagushimiye mwami Imana ishobora byose, iriho kandi yahozeho kandi izahoraho, kuko wenze ubushobozi bwawe bukomeye ukima. Amahanga yararakaye, nuko umujinya wawe uraza. Igihe cyo guciriramo abapfuye iteka kirasohora, nicyo kugororeramo abagaragu b'imbata bawe, ari bo bahanuzi, no kugororera abera n'abubaha izina ryawe, aboroheje n'abakomeye, kandi n'igihe cyo kurimburiramo abarimbura isi. Abarimbura isi ni aba banyabyaha, ni aba bantu batubaha Imana, nibo bateza izi ntambara, nibo bateza ibi byago. Igihe cyabo rero kizagera, Imana ibarimbure, Imana ibahane, Imana ihorere amaraso y'abera yamenekeye hano ku isi. Urusengero rw'Imana rwo mu ijuru rurakingurwa. Mu rusengero rwayo habonekamo isanduku y'isezerano ryayo, habaho imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba. Icyo ni igice cya 2. Icya mbere twabonye ko ari ibimenyetso 7. Twabonye ko ibimenyetso 7 bigizwe n'amafarashi 4, hanyuma nyuma hakaza ibyago. Aha naho hazabanza havuga impanda 4,
impanda enye nizimara kuvuga haze ibyago, nyuma nihamara kuza ibyago haze ba bahamya babiri, abahamya babiri nibarangira habone kuza impanda ya karindwi. Tugiye kureba rero ikindi gice kizaranga uyu mujinya w'Uwiteka uzatera, ni inzabya zirindwi z'umujinya pardon. Ni inzabya zirindwi z'umujinya w'Imana. Tubisanga mu Byahishuwe igice cya 16. Ariko hagati aho ngaho Antikristo aracyayoboye, iyo usomye mu Byahishuwe igice cya 13 haravuga ngo ihabwa kurwanya abera no kunesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditse mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ufite ugutwi niyumve. Nihagira ujyana abandi ho iminyago, nawe ubwe azajyanwaho iminyago, kandi uwicisha abandi inkota nawe akwiriye kwicishwa inkota. Aho niho kwihangana kw'abera kuri no kwizera kwabo. Haduka indi nyamaswa ivuye mu gitaka. Nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu butaka, iyo yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'intama ivuga nk'ikiyoka. Itegekesha ububasha bwose bwa ya nyamaswa ya mbere. Mu maso yayo ihata isi n'abayirimo ngo baramye ya nyamaswa ya mbere yakize uruguma rwayishe. Murumva hagati aho ngaho Antikristo akomeje kuyobora, akomeje gutegeka abantu ko bamuramya, ko bashyirwaho ikimenyetso, abadashyizweho ikimenyetso bakicwa. Muzabisome iki gice cya 13, ntabwo mbirangiza byose. Noneho inzabya rero z'umujinya w'Uwiteka cyangwa ibyago bizatera isi nabyo ni 7, tubisanga mu Byahishuwe igice cya 16. Numva ijwi rirenga rivugira muri rwa rusengero, ribwira abo bamarayika 7 riti: nimugende musuke mu isi izo nzabya ndwi z'umujinya w'Imana. Uwa mbere aragenda asuka urwabya rwe mu isi. Abantu bafite ikimenyetso cya ya nyamaswa bakaramya igishushanyo cyayo bafatwa n'ibisebe bikomeye bibi cyane. Ibyo bisebe tubibona no muri Yobu. Satani yigeze kubiteza Yobu. Yobu igice cya 2 duhere ku murongo wa 7 haravuga ngo Satani atera Yobu ibishyute yanga kubyinubira, nuko Satani aherako arasohoka ava imbere y'Uwiteka, ateza Yobu ibishyute bibi bihera mu bworo bigeza mu gitwariro. No kuva igice cya 9 umurongo wa 9 kugeza kwa 11 haravuga ngo rirahinduka umukungugu w'ifu ukwire mu gihugu cya Egiputa cyose, utere ibishyute bivamo ibishega, bifata abantu n'amatungo mu gihugu cya Egiputa cyose. Bajyane ivu ryo mu itanura, bahagarare imbere ya Farawo. Mose aritumurira hejuru, riba ibishyute bivamo ibishega bifata abantu n'amatungo. Ba bakonikoni bananizwa n'ibyo bishega guhagarara imbere ya Mose. Nuko
byari bifashe nuko ibyo biragenda n'abo bakonikoni byabagiyeho birabababaza, bananirwa guhagarara imbere ya Mose. Ibyo byose rero uko Imana yagiye irwanya Abanyegiputa kubera ko bari barahejeje ubwoko bw'Imana mu bucakara, Imana yabanje gufata ubwoko bwayo ibujyana i Gosheni. Ibyo byose byabaga ku Banyegiputa ariko ntago ubwoko bw'Imana ibyo byose byababagaho. Ku bwa Nowa nako byo ni uko. Imana yabanje kugira gute? Gufata Nowa n'abantu be barindwi bajya mu nkuge. Imana ijya gutera Sodomu n'i Gomora yabanje guhungisha Loti, natwe rero niko izaduhungisha ibi byago bimeze gutya. Ariko kugira ngo tubashe kubihunga ni uko twakira Yesu nk'umwami n'umukiza wacu, kandi tukezwa, kuko utejejwe atazabona umwami Imana. Amatabaza yacu agahoramo amavuta. Icyago cya kabiri kiri mu Byahishuwe 16:3 cyangwa se urwabya rwa kabiri. Uwa kabiri asuka urwabya rwe mu nyanja ihinduka amaraso. Nk'ay'intumbi, ikintu cyose cyo mu nyanja gifite ubugingo kirapfa. Amazi yahindutse amaraso, hanyuma ibintu byari birimo birapfa. No mu Kuva birimo 7:21, amafi yo mu ruzi arapfa, uruzi ruranuka, Abanyegiputa ntibabasha kunywa amazi yo mu ruzi, amaraso aba mu gihugu cya Egiputa cyose. Icyago cya gatatu, Ibyahishuwe 16 kuva ku murongo wa 4 n'uwa 5. Uwa gatatu asuka urwabya rwe mu nzuzi n'imigezi n'amasoko, nabyo bihinduka amaraso. Numva marayika w'amazi avuga ati, wa wera we, uriho kandi wahozeho kandi uzahoraho, uri umukiranutsi, kuko uko ariko wabitegetse. Imana yatangiye guhana abantu, yarababwiye banga kumva. Antikriste bamupfukamiye, ikimenyetso bakibashyizeho, ibyago rero byatangiye kubagwira. Hariya hambere yari irimo ibarwazarwaza. Aha ngaha Imana yari irimo ihorera amaraso y'abera. Muzi ko hari ahantu babajije ngo Mana uzageza ryari, uzahorera ryari amaraso y'abera yamenekeye hano mu isi? Na Farawo muzi amaraso yamennye hariya muri Egiputi, yica imfura, yica abana b'abahungu, atoteza ubwoko bw'Imana. Igihe cyarageze rero Imana nawe imucira urubanza rw'ibyo yakoze. N'aha ngaha rero icyo gihe itorero ry'Imana ryaragiye, bahowe Imana. Aha ngaha iki cyago cya gatatu, Imana izaba iri guhorera ya maraso y'abera, ya maraso y'abahanuzi, ya maraso y'abagaragu b'Uwiteka. Icyago cya kane ni uko marayika wa kane asuka urwabya rwe mu zuba, rihabwa kokesha abantu umuriro. Aha ngaha rero naho Imana yategetse ko bashya, botswa n'umuriro. Imana ishobora byose, mbega ibintu biteye ubwoba. Ariko n'ubundi abarokotse ntago bihana. Icyago cya gatanu ni Ibyahishuwe 10. Marayika wa gatanu asuka urwabya rwe ku ntebe y'ubwami ya ya nyamaswa. Ubwami bwayo bucura umwijima, kuribwa gutuma bahekenya indimi zabo. Aha ngaha noneho ku cyago cya gatanu, Imana yateye ubwami bwa Satani, ibusukaho umwijima, irabusenya. Uwiteka abwira na hariya kwa Farawo, Uwiteka abwira Mose ati, tunga ukuboko kwawe mu ijuru, umwijima ucure mu gihugu cya Egiputa, umwijima umeze nk'igikorwaho
Mose atunga ukuboko mu ijuru, umwijima w'icuraburindi ucura mu gihugu cya Egiputa cyose, umara iminsi 3, ntihagira abarebana cyangwa uwahaguruka akava aho ari, bimara iminsi 3, ariko mu mazu y'Abisiraheli bose harabonaga. Imana rero no mu isi mu ubwami bwa Antikristo buzacura umwijima. Ntibihana, bakomeza gutuka Imana. Icyago cya gatandatu cyangwa se urwabya rwa gatandatu narwo ruramenwa, ni intambara ya Herimagedo. Imana yatangiye kwataka intebe y'ubwami bwa Satani. Marayika wa gatandatu asuka urwabya rwe mu ruzi runini Ufurate, amazi yarwo akamira kugira ngo inzira y'abami baturuka mu burasirazuba yitegurwe. Nuko mbona mu kanwa ka cya kiyoka no mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma havamo imyuka 3 mibi isa n'ibikeri. Ni imyuka y'intambara noneho agiye guteranira kuri Isiraheli, kuko bamenye ukuri, bamenye ko Antikristo atari Mesiya wabo. Niyo mpamvu bamwigometseho nyuma y'iriya myaka 3 n'igice. Kubera uwo mujinya rero, uwo muhanuzi w'ibinyoma na Antikriste na ya nyamaswa, havuyemo iki? Havuyemo imyuka 3 y'ibikeri. Iyo myuka ni iy'intambara bagiye guteranira kuri Isiraheli kugira ngo babarimbure, kwa kugaruka kwa Kristo bakuburizemo, kuko shitani byanze bikunze ashaka kuyobora iyi si, ariko victoire finale ni ya Yesu, kuko ariyo myuka y'abadayimoni ikora ibitangaza, igasanga abami bo mu isi yose ngo ibahururize kujya mu ntambara ku munsi ukomeye w'Imana ishobora byose. Dore nzaza nk'umujura, hahirwa uba maso akarinda imyenda ye, kugira ngo atagenda yambaye ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe. Ibateranyiriza ahantu mu ruheburayo hitwa Herimagedone. Amahanga azahurura aje kurwanya Abisiraheli, maze kubibabwira. Bizaba bimeze nka cya gihe Abisiraheli n'ubundi bari bameze nabi, noneho Imana ikoresha Deboha. Reka Abacamanza 4:5, yari atuye munsi y'igiti cy'umukindo wa Deboha hagati y'Irama n'i Beteli mu gihugu cy'imisozi miremire ya Efurayimu. Abayisiraheli bose bajyaga bamusanga ngo abacire imanza. Niwe yakoresheje icyo gihe. Abayisiraheli nabwo ngo bari bamerewe nabi, bagowe, nta butabazi, ariko Imana irabarengera. Uko niko nanone Abayisiraheli bazaba bagoswe n'amahanga yose, nta butabazi, Imana igira ite? Imana ibarengere. Icyago cya 7 aricyo cya nyuma, ni Ibyahishuwe igice cya 16 kuva ku murongo wa 17 kugeza ku wa 21, yaravuga ngo marayika wa 7 asuka urwabya rwe mu kirere, ijwi rirenga rivugira mu rusengero kuri ya ntebe riti, birarangiye. Imana yaravuze ngo sefe. Intambara barayirwanye, Yesu yanesheje ziriya ngabo akoresheje akanwa ke, akoresheje umwuka uva mu kanwa ke. Marayika rero amaze kumena urwabya rwa nyuma ari rwo rwa 7, Imana iravuga ngo birarangiye, sefe, sefini. Haleluya, amen. Yesu wacu yaranesheje, amen. Habaho imirabyo n'amajwi yo guhinda kw'inkuba, habaho n'igishyitsi cyinshi n'igishyitsi gikomeye, bityo ntikigeze kubaho uhereye aho abantu babereye mu isi. Wa mudugudu ukomeye ugabanywamo 3,
Imidugudu y'abanyamahanga iragwa, Babuloni ikomeye yibukwa imbere y'Imana ngo ihabwe agacuma k'inzoga, ari yo nkazi y'umujinya wayo. Ibirwa byayo byose birahunga kandi imisozi ntiyaboneka. Urubura rukomeye rumanukira abantu ruvuye mu ijuru. Ibuye ryarwo rimwe riremera nk'italanto. Icyo cyago cy'urubura gituma abantu batuka Imana. Urumva naho Imana yavuze iti c'est fini, baracyayituka n'ubundi. Imana idufashe, idutabare. Ntabwo abantu rero bahinduka, ariko Imana irashaka ko duhinduka kugira ngo duhunge uwo mujinya uzatera. Nta handi rero tubasha kuwuhungira, tuzawuhungira muri Yesu Kristo. Ndasoreza hano mu Batesaloniki ba kabiri, igice cya kabiri duhere ku murongo wa 3, aravuga ngo ntihakagire umuntu uboshya uburyo bwose, kuko uwo munsi utazaza kurya kwimura Imana kutarabanje kubaho, kandi urya munyabugome atarahishurwa ari we mwana wo kurimbuka, Antikristo. Ni umubisha wishyira hejuru y'icyitwa Imana cyose cyangwa igisengwa, kugira ngo yicare mu rusengero rw'Imana yiyerekane ko ari Imana. Itorero nimara kugenda azahita yiyerekana ko ari Imana. Ntimwibuka yuko nababwiye ibyo nkiri kumwe namwe, kandi nanone muzi yuko ikimubuza ari ukugira ngo azahishurwe mu gihe cye. Ikimubuza kugaragara, gukorera ku mugaragaro, ni uko itorero ry'Imana ntago rirazamuka. Ariko ni itorero ry'Imana nirimara kuzamuka, umugeni wa Kristo namara kuzamuka, Antikristo azahita ajya ku mugaragaro, azahita agaragara. Kuko amayoberane y'umugome n'ubu atangiye gukora, ariko ntazahishurwa keretse uyabuza akuweho. Ubu ngubu akorera mu bwihisho, akoresha abo bakozi bigisha abantu utuntu turyoshye, ngo mu minsi y'imperuka abantu bazigwirizaho ababigisha ibiryoheye amatwi yabo, abababwira kwihana, abababwira kubaha Imana, abo ntabwo bazabatega amatwi. Bazababwira, babasezeranya imigisha, ibintu biryoshye, kandi umugisha w'Imana ntabwo ushobora kuwubona utihanye. Mubanze mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi isi ko tubikwiriye tuzabyongererwa. Ariko abadusezeranya amazu, abatubwira abagore, abagabo, abo nibo dukurikira, abaduhabwira amafaranga, ibitangaza. Ibyo byose kwa Yesu birahari, ariko tubanze dushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi tuzabyongererwa. Tutazahura n'uyu mujinya w'Uwiteka. Kuza k'uwo mugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani, gufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza by'ibinyoma, n'ubuhenzi bwose bwo gukiranirwa kubarimbuka, kuko batemeye gukunda ukuri ngo bakizwe. Abantu banze ukuri ngo bakizwe bazarimbukana n'uyu mubi. Nicyo gituma Imana izaboherereza ubushukanyi bukomeye cyane ngo bizere ibinyoma. Niyo mpamvu mubona abahanuzi b'ibinyoma ni benshi. Imana rero kuko abantu banze ukuri, izaboherereza abahanuzi b'ibinyoma, izaboherereza abapasiteri b'ibinyoma, babashuke, babigisha ibintu bitajyanye n'ijambo ry'Imana, ntibabigishe kumvira Imana, ntibabigishe kubaha Imana. Igihe nikigera Kristo azaza asange tutiteguye, kandi yaratuhaye igihe, adusige, sinzi ko iyi mibabaro tuzayishobora. Mureke rero twihane by'ukuri, twumve ijambo ry'ukuri, kandi ntituryumve gusa, ahubwo iryo jambo ry'ukuri turishyire mu bikorwa, kuko ngo hahirwa abumva ijambo ry'Imana bakaryitondera. Kugira ngo abatizeye by'ukuri bose bakishimira gukiranirwa bacirweho iteka. Ariko bene data bakundwa, n'Umwami wacu Yesu Kristo, dukwiye kubashimira Imana iteka.
kuko uhereye mbere na mbere Imana yabatoranyirije agakiza gaheshwa no kwizera kuva ku mwuka no ku kwizera k'ukuri. Mufate agakiza nyakuri. Agakiza nyakuri ni ukwihana ibyaha, ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agafungura, nzinjira iwe dusangire. Ndabibandikiye mwebwe bizeye izina rye, mumenye ko mufite ubugingo buhoraho. Ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo buhoraho, udafite uwo mwana nta bugingo afite. Tuve rero kuri ibyo bintu byo kudushukashuka, tuve kuri abo baduhenda iyo myuka iyobya, twakire agakiza k'ukuri, tugire kwizera k'ukuri. Kwizera kuzanwa no kumva. Kumva iki? Kumva ijambo ry'Imana. Imana rero ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Dutegereje rero twebwe Yesu, ntabwo dutegereje antikirisite, kuko azatangira gukora ku mugaragaro twebwe turi kumwe na Kristo. Hari inyigisho nigeze kubigisha ngo hahirwa abatumiwe mu bukwe bw'umwana w'intama. Twebwe tuzaba turi mu bukwe bw'umwana w'intama, turi abageni ba Kristo. Kristo ari umukwe, ari kutumurikira Data, ari kuduhanagura amarira, turi kurya, turi kunywa. Tuzamara iyo myaka 7 tumeze gutyo, turi mu minsi mikuru. Ndakwifuriza rero kutazabana na antikirisite muri iyo myaka, ahubwo ndakwifuriza kuzabana na Kristo. Nyuma y'icyo gihe Kristo tuzagarukana, hanyuma tuze kwima ingoma imyaka 1000, twimane na Kristo. Haleluya! Imana yacu ishimwe. Mu ncamake rero, ibyo bice by'umubabaro by'umujinya w'Imana tugomba guhungira muri Kristo Yesu, harimo ibice 4. Icya mbere harimo kuyobora kwa antikirisite. Nubwo antikirisite azaba ayoboye, hazaba harimo umubabaro uteye ubwoba. Ibyahishuwe 6:1 haravuga ngo ibimenyetso bya mbere 6 bimenwa, nuko mbona umwana w'intama amena kimwe muri ibyo bimenyetso 7 bifatanyije cya gitabo. Numva kimwe muri bya bizima 4 kivuga ijwi ry'inkuba kiti ngwino. Ibyahishuwe 8:6 harimo impanda, nuko bamarayika 7 bari bafite impanda ndwi bitegura kuzivuza. Hanyuma hakaza n'ibyago bizatera isi. Ibyahishuwe 16:1 ibyago by'imperuka bitera. Numva ijwi rirenga rivugira muri rwa rusengero, ribwira abo bamarayika 7 riti, nimugende musuke mu isi izo nzabya ndwi z'umujinya w'Imana. Ibyahishuwe 7:14 ndamusubiza nti, mwami wanjye ni wowe ubizi. Arambwira ati, aba ni abavuye muri urya mubabaro mwinshi, kandi bameshe ibishura byabo, babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Ingoma ya antikristo rero, muri ibyo bice antikristo azaba ayobora, natwe turi mu bukwe bw'umwana w'intama. Nyuma twima imyaka 1000 nk'uko maze kubivuga. Nyuma tuzabaho ubuzima bw'iteka ryose. Nyuma y'imyaka 1000 hazazaho isi nshya, hazeho ijuru rishya, haze Yerusalemu imanuka iva mu ijuru, nuko twongere dusubire muri bwa buzima Imana yari yaraduteguriye kuva kera, tunywa ku mazi y'ubugingo. Amazi y'ubugingo ari we Yesu Kristo. Ndumva ari ibyo. Reka dusenge Imana, kandi mwene data umwuka wera akugenderere, aguha agakiza k'ukuri, aguhe kwizera k'ukuri, aguhe kwitegura ubwo Kristo azaba agarutse. Ntuzasigare, utazahura n'uyu mujinya ukomeye w'Imana. Reka dusenge. Mana yacu turagushimye,
Mana yacu turaguhimbaje, turagushimye ko uhora utuburira, nta na rimwe mwami uzahana umwana w'umuntu utabanje kumwereka ububi bwe, kandi icyo kibi umwanzi yazanye mu isi waduhaye igisubizo, waduhaye umwana wawe w'ikinege ari we Yesu Kristo ukunda, ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone ubugingo buhoraho. Uwo ni we waduhaye wenyine tubasha kwihishamo, tubasha guhungiramo uwo mujinya. Mwami Imana rero ndasenze kugira ngo umwuka wawe wera agenderere abatarakumenya, maze mwami abiyereke, abemeza iby'ibyaha byabo, maze bahindukire bakumenye, we Mana y'ukuri, kandi bizere n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu natwe twakumenye, uduhe kuba maso mwami, uturinde izo nyigisho ziyobya, ahubwo uduhe gukunda ukuri kw'ijambo ryawe, maze ubwo uzaza uzasange turi maso tukwiteguye, mu izina rya Yesu, amen.